Tuwa ikaze mu makuru yerekeranye n'ubukungu hano muri studio ndi kubona mugenzi wanjye Masantura. Masantura tugwa ikaze. Nakoze cyane bienvenue. None watubwira mu makuru yerekeranye n'ubukungu harababona ko ishoramari rikorwa n'igihugu cy'Ubushinwa ku mugabane wa Afurika ari ryiza ariko hari n'abandi babona mu bundi buryo. Ese ubwo buryo bwa bimeze gute muri rusange? Urakoze cyane ngira ngo ni ishusho kenshi na kenshi ikunze kugaragazwa n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi bigaragaza yuko ishoramari cyangwa uruhare rw'Abashinwa mu iterambere rya Afurika ishobora kuba rigenda rigarura ubukoroni cyane cyane ubukoroni bw'Abashinwa ku mugabane wa Afurika cyane cyane bishingiye ku nguzanyo batanga ku bihugu bya Afurika. Ariko guverineri wa Banki Nkuru y'u Rwanda John Rwangombwa avuga ko mu nama iherutse yarangiye ku munsi w'ejo ihuza abaguverineri batandukanye bo ku mugabane wa Afurika ibihugu bitandukanye yaberaga hano Kigali basanze mu byukuri izo nguzanyo Ubushinwa buha igihugu cya ibihugu bitandukanye bya Afurika atari nyinshi ugereranyije n'inguzanyo ziva handi kandi bagasanga ko atari n'umuzigo ku buryo byatera impungenge ko byagarura koko ubukoroni. Part of the presentation was referring to the noise around the Chinese debt to African countries. Igice kimwe cy'ibyamuritswa aha harimo n'urusaku k'Ubushinwa bukomeje kwigarurira umugabane wa Afurika ngo buyikoronize binyuze mu nguzanyo buyiha. Mu byagarutswe hejo nuko twasanze urwo rusaku nta shingiro rufite kuko inguzanyo z'Abashinwa kuri Afurika zihagaze kuri 15% gusa y'umwenda wose. Ibi tugasanga bitateza ikibazo Afurika. Icyangombwa ni ukunoza uburyo ducunga inguzanyo no kwiguriza ku mpamvu zifite ireme. Yakabaye byiza twigurije ku masoko y'imari y'imbere mu gihugu kugira ngo tunagabanye ibyago bishingira ku ivunjisha ry'amadovize. Foreign exchange risk. Naho Dr. Denis Kalyalia akaba ari guverineri wa Banki Nkuru y'igihugu cya Zambia we asanga kugira ngo ubukungu bw'ibihugu bya Afurika bukomeze kuzamuka bufite n'icyizere yuko nta mpungenge bwazaterwa n'ibibera ahandi ku isi byasaba yuko ibihugu bya Afurika byongera uburyo bihahirana ndetse hakanongerwa cyangwa hakanozwa uburyo bwo kwishyurana hagati y'ibihugu bya Afurika mu gihe ubucuruzi bwaba burimo kugenda neza. I think growing the export base and part of the byanaba byiza ibicuruzwa dutunganya no kongera ibyoherezwa hanze byaranatangiye dushakisha uko hakongerwa ubuhahirane hagati y'ibihugu bya Afurika bikiri hasi cyane. Urugero nk'ibyo twariye hano i Kigali bimwe si ibyo kuri uyu mugabane kuko byavanywe kure ku yindi migabane. Kuki bimeze gutyo? Ibyo ni bimwe mu byo turi kuvuga. Hari kandi kunoza uburyo bwo kwishyurana kugira ngo uwambutse imbibi z'igihugu cye akomeze yishyura akoresheje amafaranga amwe aho kwiyambaza amadovize yo hanze. Nibyo tuvuga ku kwishyurana. Tukiri ku rwego rw'imari ariko tunabihuza n'ubundi n'ubucuruzi. Banki y'ubucuruzi ya Kenya KCB ishami ryayo ryo mu Rwanda batangije icyo bise club bakaba banayise biashara club. Iyi biashara club rero akaba ari ihuriro ry'abacuruzi batandukanye bakazajya bahurizwa hamwe n'umuyoboro washyizweho n'iyo banki kugira ngo bajye bagaragaza ibibazo bitandukanye bahura nabyo mu bijyanye n'ishoramari n'ubucuruzi bwabo ndetse binashakirwe umuti mu bijyanye no kuborohereza kubona inguzanyo n'ibisubizo bitandukanye yaba abahahira ku mugabane wa Afurika ndetse n'ahandi. Ibi rero bikazabafasha nk'uko bikomozwaho n'abacuruzi batandukanye bari bitabiriye inama itangiza iryo huriro ryiswe biashara club. Twayishimiye hari byinshi tubona tuzayungukamo nk'abikorera cyane cyane nko kungura ubumenyi mu bijyanye n'ingendo shuri ndetse no mu mahugurwa atandukanye bitewe n'imyuga dukora ndetse no mu buryo kugira ngo tuzagure ibikorwa byacu. Uretse za services zindi basanzwe baduha izo kuduha amafaranga natwe tukabaha amafaranga bakayatubikira ariko urumva ko hagiye kuzamo ikindi kintu cyo kuduha ubumenyi budufasha gucunga no gukora ubucuruzi bwacu mu buryo nakwita professional. Uwo ni nta kwasa Pacifique ndetse wabanje yari Bigirimana Jean Bosco akaba ari abacuruzi rero bagaragaje ibyishimo byabo kwitangizwa ry'iyi biashara club. Innocent Intwari akaba ari ushinzwe gahunda muri KSB iyi gahunda ya biashara club wakavuga ko ubu buryo buzafasha buri mucuruzi wese kandi agashishikariza abacuruzi bose kuba babujyamo kuko buzabafasha mu gushakira ibisubizo ibibazo bari basanzwe bahura nabyo mu bucuruzi. Inyungu zirimo nkuko nabisobanuye mbere ya mbere nuko
tubahuriza hamwe bakaba mu kintu cyangwa kwita urugaga rwabafasha kugera ku makuru y'ubucuruzi vuba byabafasha kumenya serivisi za banki ariko n'ibyabo bakora bitandukanye byabafasha kubinonosora kubikora neza kurushaho ko tuzabahuza n'ababo bahugura tuzabahuza n'abacuruza ibintu baba bakeneye kugira ngo babarangureho bafitemo inyungu nyinshi zitandukanye nyuma tuzabaha na serivisi zihariye muri KCB nayo ni indi nyungu tubona bazabona mu bisobanuro bya George Odhiambo umuyobozi mukuru wa KCB hano mu Rwanda wavuga ko ubu buryo bwa Biashara Club buzafasha iyo banki kwegera abacuruzi no kubaha serivisi zinoze kugira ngo babashe gukora n'ubundi bijyanye n'izina ryabo kuko ni banki y'ubucuruzi ya Kenya cyangwa KCB. Our expectation is that our customers will be the winners in this Biashara Club. Icyo twiteze ni uko bakiriya bacu bazabanyamahirwe biciye muri Biashara Club. Twagiye twakira ibitekerezo by'abakiriya bacu ko hari ibibazo bahura nabyo. Niyo mpamvu dushaka kubiyegereza kugira ngo tubafashe kugira ngo ibyo byabananiye bikunde. Urugero bakeneye kumenyana n'abandi, bakeneye kwiga uburyo bwo gukora business bya kimwuga. Ndetse bakeneye no gutera imbere bagakorana n'abandi ndetse bagafasha n'abandi gutera imbere. And also help other people also grow. Nubukungu nubucuruzi ndiruzigemano ya Masantura. Bienvenue. Umupira no kwawe. Turagushimiye cyane Masantura. Akoze cyane.